Nk'ibyamarushanwa igikomeye cya mbere ni uko babashije kwitabira ubutumire bw'igihugu cya Burkina Faso cyatumiye u Rwanda kuba igihugu cyatumiwe mu buryo bw'icyubahiro kugira uruhare muri iserukiramuco rya sinema nyafurika. Hanyuma rero nanone abaje abitabiriye iserukiramuco hari ibyo bafite basangira n'abandi baturutse mu bihugu by'Afurika. Uko mubizi dufitemo abantu banyuranye bakora mu byerekeranye na sinema y'u Rwanda itangiye gushinga imizi ubu ngubu. Hari amafilime bazanye azerekanwa mu buryo bw'urushanwa ariko n'andi azerekanwa kugira ngo abantu babone ko mu Rwanda naho hari sinema irimo itera imbere. Icyo twifuza ni uko ayo masinema azajya mu marushanwa azabasha gutsinda. Ariko nanone igikuru ni uko abo bantu bose bari mu rwego rwa sinema bakoresha umwanya kugira ngo bagirane navuga ubufatanye sangira gutekereza gufatanya n'abandi baturuka muri ibihugu bya Burkina Faso, byo bihugu nka za Senegal, bihugu nka za Nigeria bamaze gutera imbere cyane mu rwego rwa sinema ku buryo sinema ari kimwe mu birimo bigira ubukungu bw'ibyo bihugu. Sinema mu Rwanda gutera imbere kwayo nako kurifuzwa. Uyu ni umwanya kugira ngo ibyo bashobora kunguka nabyo bayibone. Hanyuma hirya byo rero mwabonye ko urukerereza itorero ry'igihugu urukerereza naryo ryaserutse mu guseruka nuko ryerekanye ibigize umuco w'u Rwanda kandi bizanakomeza. Ibyo byose ni bituma u Rwanda rugaragara isura ry'igihugu rigaragara hirya no hino, bifasha mu gukurura Abanyafurika kumenya u Rwanda kurugana byaba mu buryo bw'ubukerarugendo cyangwa se uburyo bw'ishoramari. Hari inyungu nini cyane rero kuba twabashije kuba turi muri iserukiramuco. Hanyuma ikiruseho bikaba ari uko twatumye nk'igihugu cy'icyubahiro n'igihugu cya Burkina Faso. Ntabwo icyo bivuga ni uko biza bijyanye n'ishusho igihugu cyacu kimaze kugera ku rwego mpuzamahanga. Hari byinshi igihugu kimaze kugenda giteramo imbere. Ubuyobozi bukuru bwacyo burangajwe imbere na Nyakubahwa Paul Kagame bwakiyeyejeho. Ibyo rero ni ibyo kwishimirwa, ni ibyo kwishimirwa ko amahanga abona ko intambwe nziza twateye bifuza ko twanasangira nabo, twasangira nabo ibyiza twagezeho kandi nabo ibyiza bafite tukaba twabyiga tukabihuza n'ibyacu tugatera imbere kurushaho. Ni ishema rikomeye cyane rero.